Banyarwanda, banyarwandakazi, namwe bagore, bagabo muba mudukurikiye rero ku nkoranyambaga zigiye zitandukanye hirya no hino, rero aracyari wa wundi ugenda ubagezeho inkuru zitari ibihuha cyangwa z'ibipapirano ziba zabereye hirya no hino. Rero ndongeye ndagarutse rero ku nkuru ziba ziri guca ibihuha se cyangwa ku nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Rero nk'uwo witwa ni Jackie, umuntu mwese mumuzi mu ndirimbo nyinshi cyane zigiye zitandukanye, harimo iyo bagiye bakorana na ba buri kantu bita "Abamvuze bari hehe". Rero uyu mubebi rero birasa nkaho arwaye bikomeye cyane. Rero ni nyuma y'aho amakuru arimo kuvugwa yuko rero yaba yararozwe. Kanda subscribe rero, wibuke no kuba wakora ku nzogera. Rero mu gihe tugiye kubana muri iki kiganiro, igihe tugiye kukibanamo rero aracyari Kwizera Jean de Dieu. Rero amakuru agiye atandukanye rero ku nkoranyambaga, rero n'abantu benshi cyane bafite amashusho media rero ntabwo badahwema no kuba bagenda bahwihwisa iminwa rero kuri za social media zigiye zitandukanye, bamwe bavuga ati RIP, yapfuye Jackie w'u Rwanda, ariko siko biri. Ya uyu mubera rero bivugwa yuko ko rero uyu mubera arwaye cyane kandi bikabije. Rero biri gukekwa yuko ko yaba yararozwe, kandi nyuma y'uko yakomeje kuba yabyivugira ati barandoze, barandoze. Ese nibyo koko uyu mubera wacu ngo ni Jackie w'i Rwanda baba baramuroze? Ubundi bivugwa ko uyu mubera nta hantu na hamwe ajya yihisha na gatoya, yaba ari ukuvuga ko ari indaya, byose arabivuga akabishyira ku karubanda. Nta na hamwe yigeze yiheza. Rero yakomeje kuba yagenda aganiriza abantu umwuga akora. Rero biri gukekwa yuko ko rero uyu mubera arwaye bikabije cyane, rero bivugwe ko ashobora kuba yararozwe. Ese bino bintu biraza kuza guherera hehe? Mukande subscribe rero, turakomeza kugenda tubaha inkuru zigiye zitandukanye rero z'uyu mukobwa rero urwaye cyane bikabije. Njyewe twari tubanye muri iyi nkuru rero aracyari Kwizera Jean de Dieu, reka dusubire mu bindi bice bigiye bitandukanye se cyangwa mu zindi nkuru zigiye zitandukanye.